na kimwe ugeze ushaka kumbaza ikibazo ngo mbe nakubeshya. I know. Subiza ibintu wajije n'ayandi magambo menshi nyine kandi mbabarira umvugishe utarimo urankoraho. Why? Upanga iki na Oziri? Niki kiri hagati yawe na Oziri? Okay baby, ndakubwiza ukuri sibyo? Oziri ni umu-ex wanjye. Oziri twarakundanye. Oziri tugera aho dupanga ubukwe. Oziri burapfa ubwo yahise ajya hanze. Impamvu namubonye hariya nkagwa hasi no kubera yuko nari mubonye ntamuherutse. Kuba yagenda hanze sinigeze mubona, sinigeze muvugisha kuri call. Mbese nyine yarabuze. Rero nari ngiye kumubaza ni iyihe mpamvu yagiye kure yanjye atambugishije. Ni iyihe mpamvu yagiye atansezeye. Uko turi gupanga ubukwe nanjye nawe zitwara gupanze. Naramukundaga ndetse nawe ankunda. Ako ubukwe bwacu bwaje gupfa kubera famille yanjye. Please, we judging. Urumva nari kukubwiza ukuri gute kandi nari nzi ko Oziri yanaye. Nari nzi ko yanjugunye, nari nzi ko atazagaruka mu maso yanjye. So, Please. ikintu nshaka kubwira kandi nyine mbabarira mwihangane si. Please. Urabizi nta kintu nakoze. Urabizi ubukwe biri mu bintu byanduhije. Ndi kupanga. Kandi n'ubu ngubu urabona ko binteye stress. Nta kintu nakoze. Byose njye nabikoze kubera ko ngukunda. Byose izo mbaraga zose njye nazishizemo kubera ko we ngukunda Kevin. Sinzi niba urukundo we ngukunda uruzi ntabwo njye nzi niba uruba. Hari ikintu nagukoreye. Icyo nari mfite wabuze ni iki? Please, Kevin. Uzi ikintu kigiye gukurikiraho? Please. Ceceka. Please. Niki kiri hagati yawe na Oziri? Ndasubiramo inshuro ya nyuma. Niki kiri hagati yawe na Oziri? Baby, nta kiri hagati yanjye na Oziri. Nta gusobanura nakubwiye ko ari umu-ex wanjye, nakubwije ukuri. Ni ikihe kibazo ufite? Okay. It's fine. Ubu ikintu kigiye gukurikiraho. Ngiye ubu aka kanya. Ngiye guhamagara abantu bose bo muri famille. Ngiye guhamagara abantu bose bo mu muryango. Mbabwire ko ubukwe bubaye cancer. No, baby, ntabwo wabona ibyo. Please, winkoraho. Kandi ikintu nkubwingiye ngiye kugikora. Ijambo rya nyuma nsorezaho. Iri joro ntabwo ngiye ndi burara. Nakubwiye ngo winkoraho, nakubwiye ngo winkoraho. Baby, forgive. Ndakwinginze ntuneranye n'umuryango. Please, waretse kunkoraho. Waretse kunkoraho. Urimo uramfata ibiki wambesire. Egukane windi kubwira, egukane windi ndabwira. Please, reka mani kunyitetesha wiririsha. Reka kunyitetesha. Kevin. Baby, ndakwinginze nakoze amafuti. Waretse kumvugiramo, waretse kumvugiramo. Waretse kumvugiramo. Iri joro ntabwo ngukeneye mu cyumba cyanjye. Urimo uranyumva? Okay. Urimo uranyumva neza? Ntabwo iri joro ngiye ngukeneye mu cyumba cyanjye. Kandi ibyo mvuze niko bigiye kugenda. Ndakwinginze mbabarira. Nta hantu nari buhere nkubwira ibyanjye nawe Oziri. Urabizi nawe uri kunjaginga ubishaka, sibyo? Mbabarira rino rimwe gusa. I see you smile, but not for me. You're holding hands where I can't be.
quiet heart, it breaks so slow. You're the one I'll never know. You're no man to love, no arms to hold, a story left inside. Hey, I dream in shadows. Hey. You're someone else. Please Kevin, ntabwo uri kunyumva ibintu wavuze, ntabwo unyumva. Uzi ko njyewe ndi kuvuga ndi bwisubireho. Ngo pasi nibura tuga. Njyewe nakubwiye ngo ntabwo ndi bugufungure kandi mbabarira ko kunsakuriza. Ushaka kundaza hanze pasi mbimenye. Kevin, utume sohoka ahangaha. Wababariye kukareka ukundi ubunyanze burya. Nta kibazo reka muntu niba ari byiza. Sorry. Gusa ndagira ngo umenye ko njye nawe zinakira hagati yanjye nawe. Please. Nta kiri hagati yanjye nawe pe. Ibyanjye nawe ni iby'ahahise. Ubu ngubu ndi kumwe nawe. Baba yagusabye imbabazi.
please. Mbabarira. Byanjye nawe ziri ntibyahise pe. Please. Ibyo ngibyo sinabyumvise. Kandi nanjye umbabarire. Mbabarira iki? Ibi byose byabaye kukubwira nabi. Bebe ni uburakari kandi nanjye njye nakora bino wakakoze. Please umbabarire. Byabaye kubera ko ngukunda. Nyine ntabwo nyine wabyumva. Ibi byose nyine ni urukundo ngukunda. Ni imbaraga z'urukundo ngukunda. Igihe ziba zirimo zirankoresha. Ndabizi. Ariko urabizi ko ngiye ngukunda 100%. Ndabizi pe. Ndabizi. Niyo mpamvu ndi guca bugufi. Nizere ko nanjye umbabariye. Sibyo? Thank you. Thank you so much. I see you smile, but not for me. You're holding hands where I can't be. A quiet heart, it breaks so slow. You're the one I'll never know. You're no man to love, no arms to hold. A story left in silence, untold. I dream in shadows, I walk alone. You're someone else's heart, not my own. Talked with highs, but deep inside I felt the chain, the gentle thief. Bro, cyazana no ukuntu wambaye. Nize kusagira vuba vuba. Uyu munsi ukwiriye nk'abageni 80. Ariko akantu bakiyemera. Icyaka cyo mu bukwe ntabwo najyamo ntiteye. Amasaha yagiye bigoye. Tsemeke. Shobora bihamye. Nuko nafite sister wanjye bamuguhaye. Cyane bisa neza yose. Ntabwo watinze. Nyine nzi kuri bo byiciri ubu. Ntabwo natinda kuri mo. Amasaha maradufata. Ndabona nawe urimo neza. Bira ntabwo nabikabije ni. Sebe. Urabona ko amasaha yadufashe ibyo. Ariko man
nawe nawe ndimo ntambwe Azibura nawe ikigo. Uzimbura ngize kuri hano hari muri ihe banga. kugira ngo bukwe habaye imicyaka. Bari abasaza bawe ibigambo bari buvuge sinabihanganira imicyaka cyangwa sinabishobora. So bro hari ikintu nyine nashaka kubwira. Mbere yuko ubukwe buba. Wishuri. Ese inshuti yanjye. Akongije ukuri ndi mu mutima wanjye uremereye. Habaye iki? Ndumva ubu bukwe nta byishimo burimo hano. Ubu bukwe Oziri arimo nimuresha amaso yanjye sinzi ko bigende neza pe. Kubera iki? Oziri ndacyamukunda. What? Oziri ndacyamukunda nyine. Se. Uri muri joking, uri murakina. Uracyamukunda? Cyumve gutyo rero. Gusa ndashaka kugusaba imbabazi. Ziki se man. Bro nyine urabizi ko Kevin ni igice cy'ubuzima bwanjye. Urabizi ko mukunda 100%. Kubera urukundo ruri mukunda nagutekereje nabi ntekereza ko ushobora kunca inyuma. Ariko naje gusanga atari ko bimeze. Ariko ikintu cyabinteye njye ntabwo nigeze menya ko mwigeze mukundana, ntabwo nari mbizi. Nimara kubimenya rero nkamenya ko mwakundanye kandi ukaba utarabimbwiye, ngiye ngutekerezaho ibintu byinshi step by step. Ariko ubu ngubu naje gusanga narakurenganya. Nta birenze mari kuko uriya mu bebe wawe twakundanye mu byo pe. Ariko byaranze. Kuba byaranze we bikemera rero ntabwo nabura kugusupport mwana. Warejeje uri umuvandimwe uri my cousin. Nta kibazo keso. I want thank you. Now I'm good. Reka rero tugiye Reka tunagende ntayo. banatinze. Ndi kote ngenda ryambarira. Ntabwo byari yanjye nahise. Ariko mwana Cyaka cyari yawe ni da. nayo nisige nshyiramo akadege ndabizi. Bamenye na twihute. I see you smile, but not for me. You're holding hands where I can't be. A quiet heart, it breaks so slow. You're the one I'll never know. You're no man to love, no arms to hold. What? Still now uracyamufite feelings? Mimi ibyo ndi kuvuga uri No, kubyumva kandi oya. byakubaho. No. Njye nta kibazo mfite cy'ubu bukwe kuko namaze kwakira kuko n'ubwa mbere nabwakira ko bwapfuye. Uya umbashiriye kamubwire. Kino kinyejana nta muntu ugikunda umuntu. And then babane atamukunda sorry. Urukumva? Ntabwo babana n'umuntu utamukunda. Ko mukicaye Yarasoje ko yatumye ka dukeya. Ahubwo niba Hari ikihe dutegereje kibazo? ngo Ndamutegura neza. Yeah. Suska natujyane. meze neza ariko. Meze neza shiri. Okay. Noneho reka twambare voile. Abantu hanze bahageze. Umukwe aradutegereje. Sibyo ngahaguruka. Amasaha yagiye. Baragiye ko nagutegereje. Nangiye kureba hanze uko bimeze Reka njye mbengiye sibyo? Okay, Muransanga ntacyo. hasi. Yeah. Turaje. Nizere ko umeze neza. Meze neza uretse ubwoba. Ubwoba ntabwo bwabura ariko utuzi ibintu byose bimeze neza. Umukwe yahageze
kandi biraza kugenda neza sibyo? Okay. Noneho dushaka twagenda kuko amasaha yagiye twakerewe sibyo? Okay. I see you smile, but not for me. You're holding hands where I can't be. A quiet heart, it breaks so slow. You're the one I'll never know. You're no mind to love, no arms to hold. A story left in silence, untold. I dream in shadows, I walk alone. You're someone else's heart, not my own. You talked with highs, but deep inside I felt the chain, the gentle thief. You stole my peace. Now I'm left chasing what can't be. You know it might the love. Ese Nyatanyi Gaël, wemeye ko Isimbi Kevin akubera umugore wawe, wemewe imbere y'Imana n'amategeko, umukunde, umufashe, umuteteshe, umwubahishe muri byose, mu bihe byiza no mu bibi, kugeza urupfu rubatandukanyije? Yego ndabyemera. Isimbi Kevin. Ese Isimbi Kevin, wemeye ko uyu Nyatanyi Gaël akubera umugabo, wemewe n'Imana n'amategeko, umukunde, umufashe, umuteteshe, umwubahishe muri byose, mu bihe byiza no mu bihe bibi? Isimbi Kevin, ese wemeye ko mu izina rya Yesu? Sometimes the person you love the most is the one who causes you the deepest pain. It hurts to let go, but sometimes it hurts more to hold on. Loving you was like on a wall. I never came back the same. Mimi wigenda wowe. Ubashyize. Mimi ntabwo bino bintu nabikora. Oya, please, wikwica ubukwe mbabarira. Bigenze gute? Kevin, si twabivuganyeho, wambabariye kuko. Ntabwo abonye Oziri hariya. Ntabwo wamubonye. Sesti Oziri cyamutekereza. Ntabwo nabishobora. Kevin, please. Mimi ntabwo nabishobora, nyumva. Uzi nka fiancée wawe atekereje iki? Ngize ukuri imiryango, mama papa bawe batekereje iki koko? Basi ugitekeza ku babyeyi bawe. Mimi nanjye ndi umuntu, sibyo? Kevin, Mimi nanjye uzi imbaraga nakoze nanjye kugira ngo ngufashe tubyiteho. Gaël, I'm sorry. Bino bintu ntabwo nshobora kubikora. Gaël, umbabarire pe. Ntabwo bino bintu nabasha kubikora. Kuko umutima ufite nanjye wo mfite biratandukanye.
ntabwo nabasha kubana nawe nkubabaza bigeza please bro bigenze bite se kandi habaye iki Kevin uziri ibintu urabizi ibintu ndi guca murabizi gute wakwifata ugasebya undi mwana gutya reba abantu bari nanjye ubwanjye ndisebye kandi si ubwa mbere nawe nsebye ntabwo ari ubwa mbere uziri mwasezeranye bikarangiye ibintu mukabiri ntabwo nakemera gukomeza mbabaza undi mwana mbizi ko nkunda cyane yitanga ku bwanjye ntabwo nshobora stop Gaël, I'm sorry. Ntabwo bino bintu nabikora pe. Manu mbabarire ntabwo mbere niteze ko biri bugende gutya kabisa. Kevin. Urabizi. Ntabwo nifuza kukubona ubabaye. I know. Ntabwo nabishobora. Please stop. Urabizi ndagukunda kandi n'umutima wanjye wose. No. Ikintu cyari kituzanya ngaha kandi icyo urakibona so bibona from start hari ikintu ntakoze nta na kimwe utakoze kuri kwawe ndakunda ese ubukwe bupfe abantu bose bari hariya basubire gutyo gusa byarutwa bugapfa kugira ngumane cya kintu mu mutima mvuga ndi kubaho mbabaza umuntu uziri wowe wanyumvise ntabwo wumva ibyo mfite mu mutima wawe banza unyumve ntabwo urimo urabyumva wowe kuko nta kintu bikubwiye uziri banza unyumve ikintu ndi kugusaba aho kugira ngo ubukwe bupfe n'amafaranga yose uzi kuyabona biragoye reba ibintu byose twakundishije banza unyumve sibyo please kandi ntongere kumvugiramo sibyo ntabwo ibi ndi kubikora ku nabi ndabizi neza ko ikintu ngiye gukora ntazakicuza sibyo siwongere kumvugiramo ndabigusabye ndabibona wazira uramukunda cyane umukunda kurusha uko ngiye ubundi kandi ngiye nyine nizibira mu rukundo wenda twari no kuzabana ariko ntibikunde sibyo rero ngiye icyo nshaka kugira ngo ibi byose bisambuke bibi abantu basubire gutyo gusa dusebe mu muryango this is my brother uyu ni cousin wanjye urabizi ni amaraso yanjye ndamukunda kandi nawe ndagukunda ngende umva ikiruta byose reka kugira ngo ubukwe bupfe basi bikomereze kuri mwebwe kandi ngende umva nta kibazo ngende umva uko nguko ariko kuri ku mutima wanjye bro it's fine nta kibazo urabizi ndagukunda bro ubukwe 80% si wowe wabigizemo uruhare si wowe Manu mbabarire kabisa ntabwo naje hagamije kubatanga sinanize ibijya mbere ariko ngendeye ukuri ndebye ikintu kiri ku mutima we kandi cyanyacyo kandi bivuye ko ndi umugabo nzi guhitamo ikintu cyanyacyo please God bless you ngiye numva aricyo nabifuriza Kevin basi mwese mbabure ariko ndeke kubaho nzi ko ari umuntu mbabaye no nzabona umuntu nkunda bya nyabyo ntabwo ari we Imana nyine yari yangiye kandi ngenda byishimiye please it's fine Gaël ntabwo wakabaye ukora ibintu bivuga bro ntabwo unyizera I trust you aho kugira ngo bipfine abantu baje twaba dusebye nk'umuryango kandi ibi ngibi ni amaraso yanjye kandi ndabibona ko umukunda bya nyabyo ese kuki byapfa kandi ukuri kugaragara Gaël please kuki narwanya ukuri ibi ngibi ni igeno ry'Imana bro nta kibi mwifuriza njye nyine na gahunda nk'uko bikwiye ariko one day nzabona nanjye umuntu nkunda bya nyabyo ko nzamubona kuko nta kintu mba
please ngamuze mufatane tugende. Ndakunda mama. I love you too. I love you too. mu bubasha mpabwa n'Imana Ngabo Ozil. Ese wemeye uyu Isimbi Kevine ko akubera umugore wawe wemewe n'Imana n'amategeko, umukunde, umufashe, umuteteshe, umwubahishe muri byose, mu bibi n'ibyiza, kugeza urupfu rubatandukanyije? Ya, ndabyemeye. Amashyi ari hehe? Isimbi Kevine, ese wemeye ko uyu Ngabo Ozil akubera umugabo wemewe n'Imana n'amategeko, umukunde, umufashe, umuteteshe, umwubahishe muri byose, mu bihe byiza no mu bibi, kugeza urupfu rubatandukanyije? Yego. Haleluya. Amen. Nagira ngo mubamere amashyi nk'uko mbihabwa n'Imana. Uyu munsi mwembi mubaye bamwe. Twereke abari hano urukundo. I see you smile, but not for me. You're holding hands where I can't be. A quiet heart, it breaks so slow. You're the one I'll never know. You're no mind to love, no arms to hold. A story left in silence,